Nyagasani Yesu twekuriye bihe by'uyu mwiherero twekuriye abantu bose bawukurikira haba kuri Zoom haba kuri Facebook twekuriye abazadufasha twekuriye padiri uza werekeza twekuriye abari muri animation n'ibizakorwa byose nkuko ijambo ryawe ryongeye kubitubwira uje nyagasani kugira ngo utere inkunga utange umugisha kuri buri wese mu bana bawe kubera ko iki gihe ni kimwe zawe niwe washatse ko iki cyumweru kimwe kibaho kugira ngo habeho amirukiro kuri roho zose turagushimira ibyo uzatanga birenze ibyo tuzagusaba turagushimira ibyo uburyo uziyereka buri wese umusanze aho ari muri mu biharimo uko ari mu byo akeneye nk'umubyeyi mu bana be turakwihaye wese kugira ngo uyu mwiherero tubere igihe gishya cyo guhura nawe no kukugarukira ndakuramutsa Maria ujine muhorana n'Imana waheruje abagore bose umugisha na Yesu mwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri n'igihe tuzapfira Amina mutagatifu mama Faustina udusabire mutagatifu papa Yohani Paulo wa kabiri udusabire batagatifu namwe batagatifu kazi b'Imana mudusabire amaraso n'amazi byavuye mu mutima wa Yesu Kristo ari byo soko y'impuwa atugirira turabiringiye ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amina murakoze mvandimwe nandi bavandimwe bose twari turi kumwe mu muri louange nyagasani arakoze ku bwa séance aduhaye ndetse na promesse aduhaye ahabwa ikuzo kandi asingizwe aka kanya rero tugezemo ni akanya tugiye gutumira umuvandimwe Gérard kugira ngo atugezeho inyigisho roho w'Imana werumuri rutazima akumurikire kandi atwumvishe ibinyuro Imana karibu umuvandimwe Gérard ye murakoze cyane bavandimwe mwese Kristo Yesu akuzwe nimugire roho mutagatifu n'ingabire ze zose tugiye gutangira iki gihe cy'umwiherero ubera ku mbuga nkoranyambaga ebyiri nkaba nagira ngo mbanze mbaze niba nta bananiwe kwinjira umunsi wa mbere ujya ukunda kugorana mbere yo kugira ngo nze gutangira ikiganiro umutima uri mu gitereko ntawaheze inyuma y'urugi kuko hari amamesaje amwe n'amwe nari ndimo mbona ko hari aba bisa n'ibikigora mbaza abari muri tekinike ko basobanura uburyo abantu binjira kugira ngo buri wese waba uzi uwo byagoye amufasha amubwira inzira anyuramo kugira ngo afatanye natwe ndagira ngo mbanze nsabe abari muri tekinike babanze basobanure hanyuma nyuma mbone gutangira
ikiganiro cya mbere. Atugire Kristo. Aganze. Ndabanza miseguro kubaho kuri Facebook. En fait, ari benshi barasabye admission yo kwinjiramo. Nuko twagiye muri louange twibagirwa kubinjiza ariko bose twamaze kubinjiza rero mutubabarire iryo kosa ryabaye ejo nago rizasubira hanyuma kuri Zoom nibaza ko abantu bose binjiyemo ariko wagize ikibazo ya kwandika message hasi tukajya tumwandikira en privé tukamufasha murakoze ndumva ari icyo nasubiza ubu ngubu murakoze. Imana ishimwe niba kugeza ubu abantu bose bashobora gukurikira uyu mwiherero akaba rero mu by'ukuri uyu mwiherero mbere na mbere tuzaherekezwa na Padiri ushinzwe impuhwe z'Imana mu Rwanda uri ikabuga Padiri Honore nagira ngo banze nimenye niba mwaba mwageze hano ko bari bambwiye ko mwari mu wundi mwiherero mwabanza mukaramutsa bari hano hanyuma ngakomeza niba mutaraza kandi nabwo aho mubonekera murabikora ariko nagira ngo ijwi ryanjye rize kubanza ribanzirizwe n'iryo jwi ry'umushumba Padiri niba yaba ya ikonekse cyangwa se aracyari mu wundi mwiherero ahabonekera ikaze nirye ubwo tura araza kufata akanya ko kubaramutsa nanjye rero mboneyeho kubaramutsa mbikuye ku mutima na Imani n'iteka rikomeye ryo gufasha abantu kwakira impuhwe z'Imana muri iki gihe kidasanzwe kiberamo ibintu bidasanzwe abantu wenda bafite imyaka nk'iyanjye ariko njya mbaza n'abisumbuyeho gato bakambwira ko ibihe nk'ibi tumazemo umwaka urenga ndetse nta n'uzi aho bizagarukira byahitanye abantu benshi hirya no hino ku isi kandi bikaba biri ku isi yose ni ibintu bidasanzwe mvuge rero ko uyu mwiherero ntusanzwe kuko uri mubera mu bihe bidasanzwe uyu mwiherero ntusanzwe uyu mwiherero urazana inema zidasanzwe inema zidasanzwe kubera ko turiho kubaho mu buryo budasanzwe bavandimwe Yesu nyir'impuhwe ni muzima turi mu gihe cya Pasika ariko Pasika bamwe batashoboye no kujya mu kiliziya gusenga kubera ibihe turimo ndetse hano aho cumbitse abantu bashobora kujya mu kiliziya ntibarenga 25 abenshi bagarukira inyuma ya kiliziya abandi bakaguma mu rugo bagakurikirira kuri televiziyo cyangwa kuri Facebook cyangwa kuri YouTube n'ubundi buryo bujyanye n'ikoranabuhanga ariko si kimwe
n'igihe wahuye n'abantu mukicarana nibuka ibihe nk'ibi by'umwiherero byajyaga bibaho mu gihe abantu wasangaga bahura bakamara n'icyumweru basangira basangira inyigisho basangira isengesho basangira bari kumwe bikazana ubuvandimwe bukomeye bikinjiza abantu mu wundi mushyikirano n'Imana kubera ko abantu bamwe bahabwa ingabire zibarimo abandi abantu bagasangiza abandi ingabire zibarimo kubera ko buri wese muri mwe ni ingabire y'Imana hari icyo Imana imukorera hari igihe usanga najyaga ntangara cyane nkabona abantu baje gusenga bakavuga bati ndagiye ariko igisubizo cye kitazava mu nyigisho kizava mu buryo muvandimwe bahuriye muri iyo retraite ubundi buryo cyangwa se ugasanga abantu mu gihe cy'umwiherero abantu bahamenyeye gusenga byigiye ku bandi abantu bahamenyeye bahagiriye ukwemera kubera ibyo Yezu akoreye umuntu aho ngaho babyirebera n'amaso yabo sinzahwema guhamya ibitangaza by'Imana nabonye mbona nyagasana akiza abarwayi bari mu magare y'ibimuga bagahaguruka bakagenda sinzibagirwa igihe bazanaga umuntu yara baramusezereye mu bitaro baramushyize mu rugo ngo bategereze ko apfa hakanyura umuntu akamuhekesha akamuzana mu isengesho turimo dusingiza Imana wa muntu agahaguruka muri ya ngobyi kandi bari bategereje kwapfa Imana nayo igatinza kwapfa kubera ko yari izi ko hari umuntu izakoresha agende bamukuraho nta nubwo yari mwene wabo nta nubwo yari uwo muri uwo muryango ariko niwe Imana yakoresheje birabereka ko Yezu nyiri impuhwe iyi mirasire iva mu mutima we buri wese muri mwe agiye kuba umurasire w'impuhwe z'Imana mutega amatwi neza muri uyu mwiherero hari ijwi Imana izakubwira ngo wenda hamagara kanaka wenda vugisha runaka wenda bwira uyu muntu iki wenda aho oherereza uyu muntu agafu wenda oherereza uriya muntu icyo akeneye sibizi mu buryo runaka bunyuranye mwitegure ko buri wese agiye guhinduka igitangaza cya Yezu nyir'impuhwe igitangaza cya Yezu nyir'impuhwe nagira ngo mbere yuko ninjira mu ibanga rikomeye ry'iki kiganiro cya mbere kifungura umwiherero nongere mbaze niba hakemutse ikibazo cy'abantu bari bakeneye tradition bashobora kuba batazi batumva neza ururimi rw'ikinyarwanda ariko bari muri uyu mwiherero icyo kibazo nacyo twari twagitekerejeho niba babonye uko binjira kuri zoom yabo bakabona n'umuntu ubafasha nagira ngo nabyo mbe rasure ko nacyo cyakozwe mumbabarire nkunda mba numva ikintu kigomba gutangira ariko umuntu abantu bose nta uza gusigarana impungenge kuko impuhwe z'Imana zitumara impungenge impungenge iza kandi zitugirira impungenge zitugirira igishyika ese byaba byakozwe eske haba hari abantu ba nagira ngo ya icyo kibazo twakibaza Olivier nimba yikutwumva kuko ni wari ufite mu gice cy'igifaransa ariko ndaza kumwandikira ku ruhande nacyo twakomeza ese hari abantu bari hano batarimo bumva ururimi turimo dukoresha Est-ce qu'il y a les gens ici qui ne comprennent pas le Kinyarwanda? OK. Mumenye nagira ngo ntihagire umuntu numwe uba hano atari à l'aise. Mwandike muri chat za hano
cyangwa mwandikire message abantu muba muzi bari muri animation kugira ngo babafashe mu kibazo nyagira umuntu numwe wakomerekera wahungabanira mu mwezi imana ahubwo twazanye ihungabana ryacu ibikomere byacu amateka yacu ibihe bikomeye turimo kugira ngo imana yerekane impuwe zayo tugirira impuwe abarira ibahoze abakomeretse ibomore abananiwe ibaruhure abaheze abaheranwe ibazahure abari mu mwijimi babera umucyo abari mu kigeragezo cy'inzara ibabera ifunguro abari muri gereza no mu buroko bunyuranye nyagasani abahumurize abakomeze ndetse n'abari mu bihe by'ububabare uburwayi ndazirikana iyo tuvuga ishapure impuhwe kubw'ububabare bwe bukabije kugira ngo Yesu Kristu wababaranye na muntu muri kamere ya muntu muri aka kanya inema za Pasika zibasange mu bihe barimo ndazirikana rero buri muntu wese mubari hano umutima ndagerageza kugerageza kumva umutima wa buri muntu wese mu wanjye no gushyira imitima yacu twese mu wa Yesu. Okay. Nari ndimo rero mbabwira ko ikintu cya mbere gikomeye ni nuko uyu munsi wa mbere kwari kugira ngo tubakire mu kanya mbinjize mu mwiherero mbabwira n'icyo uwo mwiherero uzaba ugamije. Nkuko mwabibonye insanganyamatsiko y'uyu mwiherero ivuga impuhwe z'Imana wo kwakira impuhwe z'Imana no kubohoka. Kwakira impuhwe z'Imana no kubohoka. Kwakira impuhwe z'Imana no kubohoka rero ni umwiherero twakoze ugamije gufasha abantu kugira ngo impuhwe z'Imana zigere mu mateka y'imiryango yabo mu mateka y'inkomoko yawe inkomoko yawe gakondo yawe imiryango yacu buri wese aza kuri yisi kubera umugambi w'Imana kandi akaza kuri yisi kuko hari umugambi Imana izamugaragarizamo. Niyo mpamvu Imana itugaragariza impuhwe iyo ibona icyo yakuremeye kitaragerwaho iyo ibona umugambi wayo utaruzuzwa mu buzima bwawe cyangwa utaranawumenya Imana irongera ikavuga ngo nguhaye urwabya rw'impuhwe zawe funguye umutima w'impuhwe wayo kubw'impuhwe zayo ngo umenye icyo utaramenya ushobore ikitashobokaga ubone icyo utashoboraga kubona. Uyu mwiherero rero uje usanga inyigisho tumaze igihe dutanga ku mateka y'uruhererekane guérison de l'arbre généalogique kwakira impuhwe z'Imana mu kubohoka kw'amateka y'uruhererekane. Kubera iki? Impamvu nuko buriya Imana iyikuremye ibishaka ko ubuzima bwawe buzahinduka impano n'ingabire ku bandi. Turimo turiziza Yesu wazutse kubera agakiza ke kubera yego ya Bikira Mariya isi yakiriye agakiza isi yabonye umukiza n'umucunguzi kubera yego y'uwo mwari wemeye ko Imana ihindura gahunda y'ubuzima bwe hakaba muri we hagatangira inkomoko nshya y'umuryango mushya yego y'umuntu irakomeye
iyo yego igendana na mateka yandi yabanje yundi muntu wari waravuze oya ku mugambi w'Imana Eva kuba yaravuze oya icyago cinjiye mu muryango icyago cinjiye mu nyokomuntu Imana kubw'impuhwe zayo ntishobora gutererana umuntu yiremeye mu ishusho ryayo kuko uwo muntu niyo naho ngaho rero tubona ko n'uyu munsi kubera ko ubuzima bwacu bwa gikristu bwa batisimu ushobora kuba ubuzima twagiye dusanga bwaravukiye mu mate bwarakiriwe mu mateka gakondo yacu abarizwamo ibyago byinshi ingeso mbi nyinshi indwara nyinshi ndabibutsa ko muri izi nyigisho twarebye igiti cy'amateka yawe duhera ku mateka ya Yezu kuva ku bisekuruza 12 uko mubona mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa mbere kwinjira muri ayo mateka tureba aho ko Yezu nawe yagize inkomoko yavukiye mu mateka aza muri ya nkomoko y'abagiye bamubyara ni no muri iyo mu bisekuruza bye uko babyandika harimo abantu bari bafite ingeso gakondo bakoraga ibyaha byisubiramo bari bafite hari amashitani hari ibigeragezo hari indwara ibyo byose jambo yigira umuntu kugira ngo agakiza kamuturukeho maze kagane mu miryango yose y'isi yongere igira umugisha twarebye muri izi nyigisho 13 twabonye nzibibutsa abatarazikurikiye ariko mushobora kuzisanga kuri YouTube igisubizo Yesu Kristu ivuga ibigirwamo igiti cy'amateka yawe zibukira ikibukora icyiza ingeso mbi gakondo kubohora ahantu n'ibihatuye menya inkomoko yawe kubohoka indwara z'uruhererekane kubohoka kw'abagizwe ingwate n'imihango ya gipagani kubohoka ku mivumo kubohoka ku ndwara z'amashitani le maladie héréditaire kubohoka ku ndwara z'uruhererekane gusenya ibihango n'amasezerano gakondo bya shitani gusenya imivumo ndetse imyemerere y'ubuyobe ishobora kuba yazana ibyago mu muryango muri izi nyigisho zose twagendaga twerekana ko hari ukuntu abantu bagirwaho ingaruka n'amateka basanze cyangwa bagakurikiranwa uruhererekane mu kubera ibyo babayeho abasekuruza bikagenda bigaruka mu babyeyi bikakugeraho bikagera mu bana bawe ku buryo abantu basigara bavuga bati muri uriya muryango dore bateye batya muri uriya muryango dore barwara izi ndwara bicwa n'izi ndwara muri uriya muryango dore iriya ngeso nakoko iriya mico nakoko iriya mashitani muri uriya muryango niba bakunda n'indwara yabo cyangwa se biriya kuba abantu badashaka kuba abantu batabyara kuba abantu bapfusha byikubagaho kuba abantu baheranwa hakaba ukabona hari inzitiro z'aho batarenga kuba batandukana bakagira za divorce kuba bavukana ubuzima bwagera ukabona burahungabanye ntibucyuzuye kuba
kugenda bakurikiranwa n'ibihe bigenda by'umwijima ubona biburuhererekane n'uwuhe mugambi w'Imana ku buzima bwawe. Mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa mbere umurongo umutwe wa mbere wose kuzageza ku mutwe wa kabiri tubona dans le livre de Genèse tout le chapitre Imana yerekana ko yaje gukiza umuntu Dieu montre mbere ya yo kugira ngo yemere kwinjira muri mukumukiza ntabwo yari gukiza uwitaremye yarabanjira murema tubanza ro kubona amateka yiremwa gijuru n'isi niremwa rya muntu. D'abord, il y a l'histoire de la création. Dieu ne pourrait pas sauver quelqu'un avant qu'il ne crée la personne. Imana rero yaremye isi iyirema mu bwiza bwayo ikintu cyose iremye ikabona ari cyiza ikagiha gahunda yacyo igagishyira no mu mwanya wacyo. Dieu a créé la terre et toute créature était bonne et Dieu a créé toutes choses et il les a mises dans leur place. Ikintu gitangaje n'ukuntu mujye mugarutse muri iri jambo rya mbere ryo mu gitabo cy'intangiriro bavuga ko buri kintu cyose Imana yaririmbaga indirimbo igiherekeza ikabona ari byiza cyane irangije kukirema. Dans le livre de Genèse, on dit que Dieu, après avoir créé quelque chose, il y chantait et puis il disait que la chose est très belle. En fait, il s'est merveillé. Yaranezerwaga. Naho ngaho nongera kugira ngo mereka himwe z'Imana mere yaho ngo muzareba aho zizatukura zizatuzahura nta muntu ugikora ikintu ngo yumve anejejwe n'icyo yakoze. Umuntu arakora ibintu umunsi aje kongera akabisenya. Umuntu arakora ibintu bikarangira aho kugira ngo abibone mu mugisha abikeshe bimukeshe bimutere ishema bimunezereze akabona n'umusaraba kubera iki. C'est là le début de la miséricorde divine. Aujourd'hui, les gens font des choses. Au lieu de les continuer, ils les détruisent. Et puis ils disent, oh, ce n'est pas bien, ils veulent recommencer, ils ne sont pas satisfaits. Niba mubona mu buzima bwanyu murasanga ko iya invite murabona ko hari cyuho ibyo umuntu yahisemo ibyo umuntu abaho byose nta na rimwe yumva byuzuye bihagije bikwiye. Regardez dans vos vies, il y a beaucoup de vide. Les gens ne sont pas complets. Toujours à cause de leur choix, ils voient qu'il y a quelque chose qui manque dans leur vie. Igihe Imana igeze kuri muntu baravuga ngo imurema mu ishusho ryayo imuha imisusire yayo imuha kugenga ibyo yaremye imuha umugisha imuha kororoka. Dans le livre de Genèse, quand on parle de la création de l'homme, Dieu a créé l'homme à son image et puis il lui a donné l'autorité de gouverner toutes les créatures que Dieu avait créées auparavant. Igihe rero gikomeye cyane tubona nuko Imana igihe ihaye muntu ishusho yayo ihaye muntu uwo mwimerere urwo rukundo rwayo Imana yatumye umuntu uwo muntu ni we ngewe uwo muntu ni we wowe yishimiraga kumwibonamo kumwiyumvamo kumunezererwamo. Quand Dieu créa l'homme, il lui a créé en son image. Dieu voulait se voir lui-même à travers cet homme. Cet homme, c'est toi, c'est moi. Igihe rero gikomeye cyane nuko Imana imaze kurema muntu yumvise navuga ngo
Ce qui est très important, après avoir créé l'homme, Dieu était très content parce qu'il s'est engendré lui-même. Parce que Dieu voyait quelqu'un qui va continuer sa tradition, qui va continuer son œuvre. C'est pour cela que tous les parents, quand ils ont les enfants, ils veulent que les enfants continuent la promesse et les enfants continuent la tradition. Nagira ngo twinjire muri kintu gikomeye cyane yuko mu imuntu yaje kwivutsa yo mahirwe ari nayo ntangiriro y'ibikomere ari nayo ntangiriro yo kwinjira kw'amashitani mu bantu no mu bintu Imana yari yararemye. Maintenant nous allons entrer dans un chapitre très important parce que l'être humain a refusé l'amour de Dieu en se libérant de son amour. C'est le commencement de l'entrée du diable et des blessures intérieures qui nous poursuivent jusqu'à maintenant. Umugambi w'Imana nuko iyibona ikibi, iyibona ikibazo. Nk'umubyeyi wese ufite uko areba umwana wari mu kaga igishika cyayo urukundo rwayo umubyeyi bwayo biba biraho ntabwo ishobora kugoheka. Le plan de Dieu sur nous, c'est quand il y a des problèmes, quand il y a des blessures, il ne peut pas dormir parce qu'il est là pour nous libérer. Nagira ngo rero twinjire mu bintu bimwe na bimwe bitwereka ko icyo cyaha cyaje gisenya umubano wa hagati ya muntu n'Imana. Je vais vous montrer comment ce péché est venu et a brisé la relation entre Dieu et l'homme. Imana itangira kuvuga ngo muntu uri hehe. Et puis Dieu commença à dire, homme, où es-tu? Muntu atangira guhunga na ugarigura. L'homme commença à se cacher lui aussi, il était perdu. Icya kabiri cyabaye ingaruka nuko Imana yashakishije muntu aho kugira ngo muntu avuge ati ndi hano, ahubwo muntu atangira gushinja mugenzi we umugore wakize iruhande. La deuxième conséquence, c'est quand Dieu appela Adam. Adam, au lieu de dire Dieu je suis ici, il a commencé à accuser sa femme Eve. Icyo kikwereka ko ako gato kiteka ryose gashinja kerekana ibibi by'undi kabona ko ibyago byawe biter biva ku wundi muvandimwe wawe n'uyu munsi kari mu maraso yacu. Cela nous montre que ce doit toujours que nous pointons à quelqu'un et qui condamne les autres à les accusant de nos malheurs. Ça continue toujours, même aujourd'hui. Cya gatatu nuko cyacyaha gisenya umubano hagati y'umuntu n'ibyaremwe. Troisièmement, ce péché détruit la relation entre les créatures et l'être humain. Ni ukuvuga ko yasi yari yarahawe umuntu. Ça signifie que cette terre qui était donnée à l'homme. Uyu munsi murabibona muntu arakubwira ati yisirandambiye kubaho bimariye iki ubuzima burambihiye ukabona ibyo ibiriho byose yagombye gukesha imibereho ubuzima bwiza yagombye kugeraho birasa naho ya akubwira ati byaranze birimo inyatsi birimo umwako birimo ikibi. Aujourd'hui l'être humain se lamente en disant je ne vais plus vivre, pourquoi je dois vivre, le monde n'est plus bon,
Je n'aime rien. Rien ne va pas satisfaire mon cœur. Donc l'être humain aujourd'hui est malheureux, n'est pas content. Quelque chose de très important que nous allons voir. Nuko izongaruka uko muzumvise zasenye na muntu muri wubwe. C'est que ces conséquences, comme vous les avez entendues, ont détruit déjà l'être humain intérieurement. Muntari yanga. L'homme est sauvé lui-même. Muntu arisenya. L'homme se détruit lui-même. Ati arihinduranya. Il se change. Quelquefois, il commet suicide. Dieu, c'est notre Père miséricordieux. Premier livre de roi, chapitre 19, verset 9. Imana yahamagaye Elia iramubaza iti urakora iki hano. Dieu a appelé Elie et lui a demandé qu'est-ce que tu fais là. Elia yari yihishe. Elie était caché. Mwabyumvise ko mu ntangiriro umutwe wa gatatu murongo wa cyenda Imana yabajije umuntu ngo uri hehe. Est-ce que vous avez écouté que dans le livre de Genèse, chapitre 3, verset 9, Dieu a demandé à Adam, où es-tu? Adam ne pouvait pas s'expliquer. Muri iki gitabo cya mbere cy'abami Imana iramubaza iti urakora iki hano iyo utazi ukuri ntumenya nahuri. Dans ce premier livre de roi, Dieu demanda à Élie, où es-tu? Qu'est-ce que tu fais? Car tu ne te connais pas, tu ne sais pas où tu es. Ni ukuvuga ko abantu benshi bafite ikibazo cyo kudefinisa identité, kumenya icyo bari cyo, kumenya umuhamagaro wabo, kumenya icyo ubuzima busobanuye, kumenya aho bari, ibyo barimo n'ikibi batera. Aujourd'hui, beaucoup de gens ont un problème. Ils ne savent pas comment définir leur identité. Ils ne savent pas où ils sont. Ils ne savent pas leur vocation. Ils ne savent pas pourquoi ils sont là. Mu gukora icyo babwirijwe se n'abandi cyangwa se basomye mu binyamakuru ariko umurongo w'ubuzima ubundi watanzwe n'Imana marque de fabrique du fite original ni yu waturemye ni yu waduhanze kuko umuhangano wese ni wa uhigihangano cye uko kizakora abashaka kugikoresha bagomba kugendera ku murongo aba yaratanze. Malheureusement, c'est pour cela qu'aujourd'hui, beaucoup de gens prennent des décisions très brutales en se déviant du plan divin. Par exemple, ils peuvent faire tout ce qu'ils pensent, ils peuvent faire ce que d'autres personnes leur disent, ou bien ce qu'ils ont déjà lu dans des journaux. Urumva rero nagira ngo mbasabe ko muri aka kanya buri wese ugiye kwinjira muri uyu mwiherero abanze amenye kubwira Imana aho ari ibyo arimo uko ari yihe intego kandi twihe gahunda y'uyu mwiherero y'iki cyumweru. S'il vous plaît, je demande à toutes les personnes ici présentes dans cette retraite, parlez à Dieu. Il faut lui expliquer quelle est votre identité. Où êtes-vous? Que voulez-vous? Quand Jésus a rencontré ses premiers disciples qui étaient avec lui, Jean 1:38-39, Jésus leur a demandé, que voulez-vous?
Murashaka iki? Que voulez-vous? Abigishwa ntabwo bagendeye ku cyo Yohani yababwiye ntimugendere ku muntu wakurangiye ngo uzaze muri uyu mwiherero ngo hagiye kuba amasengesho ngwino ujye kureba ngwino ujye kumva ngwino ukurikire nyagasana kubaza ubundi urashaka iki nimubanze musobanure icyo mushaka mbere y'uru rugendo tugiye gukora muri iyi minsi itandatu. Les disciples en répondant à Jésus, ils n'ont pas basé leur réponse sur l'enseignement de Jean. Buri wese rero muri aka kanya ni ndagira ngo muri karine yawe aho wicaye ubanze wandike wandikire Yesu icyo ushaka. Donc ubanze umubwire uri hehe urakora icyaho urashaka iki. Ibyo bibazo bitatu. Maintenant, écrivez dans vos cahiers à Jésus. Où êtes-vous? Que voulez-vous? Finalement, je voulais vous dire que Dieu, c'est notre Père miséricordieux, c'est lui qui nous console pleinement. De Corinthiens 1, 3. Imana n'umubyeyi w'impuhwe zose bivuga iki rero? Dieu, notre Père miséricordieux, ça signifie quoi? Nukuvuga ko niba uri mu mana kandi ukaburiho kubgayo Imana yateganyije kuguhumuriza. Ça signifie que si tu es en Dieu et que tu vis par lui, il est là pour te consoler. Akakanya tugiye kwinjira mu buhamya butoya. Maintenant, nous allons entrer dans des témoignages très courts. Il y a deux personnes qui vont témoigner. Comment Dieu est miséricordieux et il nous console pleinement. Mbere yaho reka mbanze mbabwire ko Imana iradutungura iteka. D'abord, je vais vous dire que Dieu vraiment il nous surprend chaque jour. Ukwinangira kwawe ntigushobora gutsinda impuhwe z'Imana. Ton entêtement ne peut pas vaincre la miséricorde divine. Icyaha cyawe ntigishobora kuganza impuhwe z'Imana. Ton péché ne peut pas gagner sur la miséricorde divine. Amagorwa y'umuryango wawe Imana yayitegereje mbere yawe. Dieu connaît déjà les malheurs de ta famille. Icyitwa intege nke zawe, ubugwari bwawe, ndetse n'ahandi wavuga uti narananiranye ntibishobora kuganza impuhwe z'Imana. Dieu connaît déjà tes faiblesses. Tout ça ne peut pas changer le plan de Dieu sur toi. Dieu, c'est notre Père miséricordieux pleinement. C'est lui qui nous console pleinement. Impuhwe z'Imana kwinjira mu iyobera ry'impuhwe z'Imana. Iyo dutangira ibisingizo by'impuhwe turavuga ngo mpuhwe z'Imana wowe yobera rijimije ry'ubutatu butagatifu turakwiringiye. Il faut savoir que nous allons entrer dans ce que l'on appelle mystère de la miséricorde divine. Impuhwe z'Imana ni ikintu kiturenze. La miséricorde divine est au-delà de tout ce que nous pouvons imaginer. Hari ibyo utekereza gusaba Imana, hari n'ibyo Imana izakora itakubajije bigutungure. Il y a ce que tu veux demander à Dieu, mais il y a des choses que Dieu fera sans que tu ne lui demandes.
hari ukuntu abantu bamenyereye gusenga muri bakubwira ngo ereka imana ibi saba imana ibi bwira imana biriya nkaho bayimenyesha ibyo yo itazi. Souvent, les gens vont te dire, demande à Dieu ceci, parle à Dieu de cela, montre-lui ceci. Est-ce que vous pensez que Dieu ne voit pas tout? Il y voit tout, il y connaît tout. Tutarimo no kubwira Imana ngo iki gihe wampaye nyagasana urashaka ko ni gute cyahinduka inema yawe ku bandi. Quelquefois nous demandons à Dieu, nous lui demandons la vie. Est-ce que quand il nous donne la vie, quel est le but de cette vie? Parce que quelquefois nous ne savons pas ce qu'il faut faire avec cette vie qu'il nous a donnée. Mu bitungurana rero nagira ngo mbabwire ko hari ikintu gikomeye kizagutungura mu buzima bwawe, hari ikintu gikomeye utazigera wumva Imana izakora mu gihe utazi, utateganije, utari wowe wabiyibwiye, kubera ko ubuzima bwawe bwose buri muri yo. Comme ta vie est dans la vie de Dieu, il y aura une chose mystérieuse et une surprise qui se passera dans ta vie et tu ne pourras pas l'expliquer. Psaume 139. Il dit ceci, où est-ce que je pourrais aller, Dieu? Je ne pourrais aller nulle part, parce que partout où j'irai, tu seras là, parce que c'est ta main très puissante qui m'y amène. Au début de cette retraite, je vous demande à avoir confiance en Dieu. C'est ce que Faustine, sœur Faustine, nous a dit. Quand on dit Jésus, j'ai confiance en toi, je crois en toi, ça signifie que tu dois lui donner tout. Et tu vas vivre dans la sécurité sans se soucier de rien. Imana irashaka ko akakanya iguha iki gihe kugira ngo wongere uvome impuhwe zayo. Dieu veut te donner cette période de ce temps-ci pour que tu puisses encore de sa miséricorde divine. Nagira ngo mbabwire ibintu bikomeye cyane nabonye n'amaso yanjye. Je vais vous donner les exemples des choses que j'ai vues moi-même, des choses très, très importantes que j'ai vues avec mes yeux. Ça m'a montré comment la miséricorde divine vainc l'entêtement humain. N'umubyeyi yagize gutya arapfakara abura umuryango we kubera genocide yakorewe abatutsi mu gihugu cyacu, noneho asigarana n'umugabo we, ariko nyuma gato ya genocide bamarana igihe gitoya, aza kurwara indwara itunguranye, umugabo we ahita apfa byikubagaho. Yumvaga ari we muntu avuga ati uyu muntu ni we uzampoza, ni we uzampumuriza, ni we tuzakomezanya urugendo rw'ubuzima, nawe asigara wenyine. None ako kanya ahita yivumbura aravuga ngo wa mana we, ibi bintu ukoze sinzongera kuguse, aho nzaba ndi ntazahakubona, wa mana we uzambona, ibyo nzakora ntuzongere kubimbaza, sinzongera gusenga na rimwe. Ararakara, mbese
yibwira ko agiye kubaho ubuzima bwe nta mana nyuma y'igihe gitoya atangira kujya mu byaha byose byakorerwaga mu mujyi wa Kigali ajya mu ngeso mbi zose ajya mu businzi ajya mu busambanyi bigera ahantu umwana w'umwe wa w'imfura amubwira ati nibura mama nibura shaka umugabo umwe aho kugira ngo ujye uhora uhindura aba benshi nk'uko umuntu ahindura imyambaro ariko nyina yari yariyanze kandi umwana wese uvuzaga kubita ikintu nta muntu wo mu muryango wari umugira inama inshuti z'ukuri zimuvaho kubera uwo mutima wari umeze gutyo ngo yumvaga arwana n'Imana yumvaga ahanganye n'ubuzima yumvaga ashaka gupfa nta nibwo ibyo yakoraga nta n'uwahamya ko byamugezaga ku munezero cyangwa amahoro kuko nta mahoro aba mu cyaha igihe rero cyarageze agira atya arwara bitunguranye ahita agira paralizi agira paralizi amaze kuba paralize ahera hasi amaze guhera hasi noneho bintu biba bibi kurushaho ati nureba noneho ndanarwaye ubwo birumvikana na noneho umwana we aza kumuzana mu mwiherero w'impuhwe z'Imana aramupakiza amushakira imodoka aramuzana ariko ntabwo nyina yabishakaga arangije ahageze mu mwiherero yanga kuva mu cyumba aravuga ngo iyo mana ntayo nzasenga ntayo nshaka kubona hanyuma bigeze aho byarangiye bite aho ngahari yanze kujya mu nyigisho yanze kujya mu misa ibintu ari muri iyo revolte icyo yashakaga ni uko avuga ngo nimunyirukane muhamagara abanzanye hano bantwari nuko muri iryo joro umunsi umwe agiye kubona abona arose inzozi abona Yesu yishusho mu nzozi mu ndoto ze ahamya ko ari umugabo yabonye wambaye imyenda yera mwiza umurebana impuhwe araza mukorera massage y'umubiri wose y'ubuzima bwose arangije kumukanda arangije aramwegura yumva impuhwe ziramusabye ntiyamuvugisha arangije gukora ibyo arisohokera abona arasohotse aragiye wa mubyeyi wari warabaye paralize ako kanya barahagurutse asanga abandi muri chapelle hari rwanze ya saa kumi n'imwe n'igice ayinjira asingiza avuga ati yo mana ni wowe buriya ni nuko abandi bantu abari bamuzi bose uko yari ari naho yari ari batangara ko Imana ibizi aho uri ibizi ukuri ibizi ibyo urimo ibizi ibyo wabaye nk'ingaruka byakugizeho iyo yateganyije igihe cy'impuhwe zayo ntikugisha inama ni umubyeyi ukunda abana be bikomeye cyane ni uko Imana yagize gutya biramukijije arangije aba umuhamya ati noneho bya bindi byose mbisohotsemo ati noneho cya kintu numvaga ku mutima cyagiye numvise yumva bayereje yumva ubuzima bugarura icyanga yongera ku gutangira kubaho nyuma y'igihe cyo yari amaze igihe kinini we ari mu mva turacyafite ibihe by'impuhwe z'Imana aho Imana yakura buri muntu wese ubuhamya bwa kabiri mbaha ni ubuhamya bw'umuntu yari arwariye muri CHUK i Kigali muri icyo gihe arwaye yuriya murwayi yari muntu wa wundi w'indaya ruharwa abantu bari bamuzi bari yari umuntu wari warigeze ku yari muntu wantrenye abana benshi abajyana mu ngeso mbi yasenye ingo zitabarika aza kurwara indwara ya sida aragenda arwara igihe kirekire hariya muri CHUK ariko ajya muri koma igihe kinini bagategereza ko umwuka uhera ariko reka da umunsi umwe agiye kubona
hahandi ari muri bya muri sonde nibindi yabona hari umuntu iyo ara agira inzozi abona hari umuntu musanza mu bitaro arangije uwo muntu iyo shusho arayikurikira yatubwiraga ko ari ishusho imeze yabonaga ari umuntu uje gutya nka Yesu w'impuhwe ntabwo ntiyari yarigeze asenga na rimwe ntiyari yarigeze asenga na rimwe ariko arangije arahaguruka aramubwira ngo amukurikire aramukurikira muri icyo gihe amukurikiye nta muntu ushobora gusobanura ahantu yamunyujije ibitaro biba birinze yari umuntu utafite imbaraga na nkeya ntiyibyutsaga bari bategereje ko apfa ariko arasohoka aragenda aho yamunyujije ntawahamenya twagiye kubona nagiye kubona mbona aho nabaga mu butumwa kwa Yesu nyirimwe numva umuntu arafunguye hagati aho uko yafashe imodoka yaje mu nzira hose yacuco ya wa muntu yarakimuri imbere yakurikiraga uwo muntu amunyujije arinjira yinjira mu biro aho nari nakoraga ubutumwa ahita abona ishusho ya Yesu nyirimwe arapfukama araturika ararira ati yoni noneho arakanguka sa n'uvuye mu nzozi avuga ibintu byose byamubaye tumushakira padiri ahabwa penetensiya turamusabira yaratwaye sonde muri ambaraje umuntu wese ahantu yanyuraga buri wese yararebaga kuko babonaga ari umuntu ushobora kwitura hasi ngira ngo nta n'ibiro 30 yari afite arangije ibyo byose Imana yari yamuteganyirije kuko itari kumutakaza arongera afata tagisi arataha yingutse muri sajika abantu bati wanyuze bati byagenze bite ubwo hagati aho ibitaro byose byari byashakishije bataza ahantu ari nyuma yaho aragenda aririmba babona arakeye ababwira ibyamubaye atanga ubuhamya araryama ako kanya arasinzira ahita ataha mu ijuru ahita apfa muri ako kanya arimo abantu bari aho bateraniye harimo ababwira ibyamubayeho babona inseko batari bazi nyuma yaho birangiye babona afunze amaso aho abona aragiye imana zigezaho ni mu ngimwe z'imana zisanga umuntu aho yanangiriye umutima zigasanga umuntu mu byaha bitabarika mu magorwa arimo mu bikomere binyuranye mu ngeso mbi mu bihe bidasanzwe ni hehe imana kure waba uri ku buryo impuhwe zayo zitazahagukura imana rero ndahamya ko igiye kwandika interuro nshya mu buzima bw'ibihe turimo yandikishije impuhwe zayo Je vais vous donner deux exemples de témoignage. Il y a une dame chez nous. La dame, elle a perdu presque toute sa famille à cause des génocides perpétrés contre les Tutsis au Rwanda. Elle est restée avec son mari, mais la dame était tellement rebellée contre Dieu. Elle ne voulait plus entendre parler de Dieu. Un peu de temps après, son mari est mort. La dame a commencé à faire de mauvaises choses. Elle s'est livrée à l'ivrognerie, à l'adultère. Son fils aîné lui a demandé, « Maman, au lieu de courir avec beaucoup d'hommes, est-ce que tu peux au moins chercher un seul ?» Elle s'était révoltée. Alors, un jour, elle est tombée gravement malade. Elle est devenue paralysée d'un seul côté. Son enfant l'a amenée dans la retraite de la miséricorde divine. Elle a refusé de sortir là où elle était. Elle voulait mourir. Mais dans la nuit, elle a senti la miséricorde divine. Jésus lui a apparu vêtu de vêtements blancs. Elle est sortie, elle a rejoint d'autres personnes, elle a continué à l'enseignement avec les autres, et puis elle est revenue à Dieu et a recommencé sa vie de chrétien.
Un autre témoignage, c'est une dame qui était une prostituée renommée. Elle avait entraîné beaucoup de filles dans ce chemin de la prostitution. Un jour, elle est tombée malade. Elle avait du sida. Elle était hospitalisée au centre hospitalier de Kigali. Elle est restée en coma pendant beaucoup de temps. Un jour, quand elle dormait, elle a vu quelqu'un qui ressemble à Jésus miséricordieux. Cette dame n'a jamais prié, ne connaissait pas Dieu, ne connaissait pas Jésus. Jésus lui a demandé de le suivre. Elle n'avait pas de force, elle pesait presque 30 kilos. Elle est venue en suivant l'image de Jésus jusqu'à ce qu'il arrive chez Gérard, là où Gérard priait avec les autres. Elle a vu l'image de Jésus miséricordieux. Elle s'est agenouillée, elle a commencé à pleurer et en racontant aux autres que c'est cette image qui l'a guidée jusque-là. On a cherché un prêtre pour elle, elle a tout raconté. Après, quand on a terminé de prier pour elle, elle a pris le taxi, elle est retournée à ses HK. Quand elle est partie, elle avait son sonde avec elle, sa sonde. Pendant ce temps-là, tout l'hôpital, on cherchait partout, les gens cherchaient partout, mais on ne trouvait personne. Quand elle est retournée à l'hôpital, elle a raconté aux gens ce qui s'est passé. Et puis, elle est morte subitement, heureuse aussi, après avoir raconté son histoire. Kumve ubundi buhamya bumwe bw'umuntu uri hano agiye kutubwira ukuntu Imana yahinduye amateka y'ubuzima bwe n'urugo rwe umwana akavuka akabyara umwana miraculeuse ma grâce à la miséricorde divine akaza no kurohama Imana ikamurohora grâce à la miséricorde divine muvandimwe yatanga iyo témoignage ni minota itanu afata kugira ngo mwumve ibirimo biba no muri ibi bihe turimo tugire Kristo naganze Kristo nitwa Marlene ineza uhamye ngira ntange ni ngene bambiye ko nzovyara umwana afise trisomie 21 hanyuma umuganga akambwira ko kugira tubandanye ndamukuramo ariko birananira kwakira umutware we akumva nico niyo nyishu ariko jewe birananira kwakira nk'umukristu hanyuma nibuka ko hariho nabandi badafise abana birananira ntivyari biryoshe mu rugo ariko nari nizeye impuhwe z'Imana hanyuma umwana aravuka kubera nari narabwiye Yezu nti jyewe ndashaka kugira defi nawe wowe wahinduye amazi ukahindura umuvinyu niwo ufite ijambo rya nyuma umuganga yabivuze ego yaravyigiye ariko wewe ndazi ko ushobora kubihindura nukuri Yezu yarangira ibitangaro umwana aravuka avuka akomeye tuca tumwita bebe miracle hanyuma ubu muri confinement ya mbere iheze twaragiye gutembera mu France ahantu bita La Romotier turagenda mu vacances dufise iminsi itanu tumeze neza tugenda n'umuryango ufise abana babiri b'abakobwa hanyuma umunsi ugira kane baratubwira ati muze tubatembereze twa tugiye kuramutsa abagenzi bacu tubatembereza ahandi hantu kuri hari heza hateye igoma icyo gihe narabona umutware wanje nge nafite akanyamuneza umva birampimbaye ko twari tuvuye muri konfine akambwira ati sinari bwagira akanyamuneza nkaka birahimbaye two turatembera n'abagenzi mu ijoro umwana arika buriko buraca arikangura mukuru mu masaha 11 arambwira ngo nagize kushuma ngo mama elle était disparue
Uganda mubwira ngo nta kibazo ndamuhenda henda birahera ntindi ngahora ngo tujyamane ngo birahera mu gitondo nko mu masaha moya mama arantelefona ari Burundi ati na mahoro jewe numva ntatekanye muri hehe ndamubwira hano turi naho tuja ngo ariko ngo jewe ngo urabizi ko ibintu byo ku mazi ndabikunda ariko urumva ndavuga nti biragoye sindige ndabisobanura nanjye ngo ndabibwire abo turi kumwe ahora mugabo nyine ndagira agasengesho gatoya cyane ko kwitwigiza amaraso ya Yezu n'abo turi kumwe hanyuma turagenda dushitse kuri mère uwo mwana mutoya bebe miracle arambwira ngo sinshaka koga ngo amazi arakanya nta kibazo tuguma muri sable wahita ku nkombe hagati y'amazi naho twari turi ngira hari nk'imetero nka 12 gutyo umugabo nawe yari kumwe n'abandi kure yacu gatoya abandi baragenda mu mazi ke uwo mwana mukuru aragenda mu mazi n'abandi baravayo agenda kota kazuba n'abandi hanyuma mpagurutse kugira ngo tutahe amazi mbona amazi vague abantu mukunda kura abafilme hari gihe haba vague ukabona umenga na televiziyo amazi arayitwara vague iziriruka mpagaze amazi arandenga turi kumwe n'umwana ariko ndashobora kugwa mfukamye mugabo tuguma dufatanye n'umwana ajya hari amazi rero asubira inyuma bihurana n'ayandaje ubwo nyine hashira bagatubiyo gatoya umwana nanje umwana kashaka kugira amamuva nyikura nanje tugwana hanyuma aranyaka anyiyatse agwa muri ka gatombiyo amazi aramutwara nanje ndagenda ariko mvuga nti Yezu wibuka ko ari bebe mihake hanyuma jewe ndi mu mazi bambiye ko namaze plus de 5 minutes à 10 sinzi ko nari nicaye sinzi ko nari impagaze sin ariko ikintu nagumye mvuga Yezu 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 mugabo nkumva kure bambwira ngo na récupérer la petite mère la maman on ne la voit pas il y a trop de vagues hanyuma ndumva umuntu afashe ukuguru akambira ngo tenez bon madame tenez bon OK ako sindamubona hanyuma ndumva ko hari indi vague numva arandekuye haheze umwanya numva abantu bane banteruye bafashe umwe afashe ukuboko amaboko abandi amaguru hariyo akarimbo twaturirimba kera abana ngo kinyamakerere caraboze numva niko bari banteruye hanyuma barashika harasubira harazi indi vague ndumva barambwira ngo madame ngo attention ngo harazi indi vague nini ngo ariko ngo turagufashe hanyuma nkumvuje numvumenga ndabishura ariko ntibanyumve umugabo wanje urumva ntazi ibyo ndimwo n'ibyo aho umwana ari ntama bashikanye rero ku musozi numva umwana avuze ngo ça ne sert à rien ukubera arahema il n'a pas besoin de secours okay umwe rero umugabo acaba arahamagara umugabo wari umugabo yamubwiye ati votre femme la fin malaise araza kundaba numva ariko arampamagara Marlene Marlene ariko aramvyura numva aranyicaritse hanyuma nza numva rero umwana aravuze ariko ararira umwana arize nca ndikangura ndashanda ndashimira Imana nti Imana ni nziza ndavya hari abari babaye porte disparu tugire Kristo bavukanye rero munyemerere ko turangiriza hano dusubikira hano uyu munsi wa mbere tugiye kwinjira mu gice gikurikiraho nagira ngo padiri aduhe ikaze twinjire muri adoration hanyuma ndetse iza gukurikirana n'igitambo cya misa buri munsi muzajya mwumva matemoignage kandi ndagira ngo mbasabe ko umunsi w'ejo muzane buri wese azabe yicaranye ikiringiti azakoresha umwitozo nzabakoresha hanyuma nagira ngo twinjire muri gahunda ikurikira
mu mutima w'isengesho. Isomo ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Nuko Petero ahagararanye na ba cumi n'umwe arangurura ijwi agira ati: bantu bo muri Yudeya namwe mwese abatuye Yerusalemu, nimumenye neza ibi ngibi kandi mutege amatwi amagambo yanjye. Yesu w'i Nazareti, uwo muntu Imana yemeje muri mwe imukoresha ibitangaza, ibikorwa n'ibimenyetso bikomeye rwagati muri mwe, nk'uko mubizi ubwanyu. Uwo muntu rero, bikurikije umugambi udakuka w'Imana, amaze gutangwa, mwaramwishe mumubambisha ku musaraba amaboko y'abagome. Ariko Imana yaramuzuye imubohora ku ngoyi y'urupfu, kuko bitashobokaga ko rumuherana. Kuko kandi Dawudi yavuze ibimwerekeyeho ati: narebaga Nyagasani imbere yanjye ubudahwema, kuko ari iburyo bwanjye kugira ngo ntadandabirana. Nicyo gituma umutima wanjye uri mu byishimo n'ururimi rwanjye rukaba runezerewe. Byongeye kandi nzaruhukana icyizere, kuko utazatererana ubugingo bwanjye mu kuzimu, kandi ntuzatuma intungane yawe imenya n'ubushanguke. Wamenyesheje inzira zigana mu bugingo, unyuzuzamo ibyishimo, unyereka uruhanga rwawe. Bavandimwe, nta cyambuza kubabwira nta shiti ko umukurambere wacu Dawudi yapfuye, ko yahambwe, ndetse n'imva ye ikaba ikiri iwacu kugeza uyu munsi. Nyamara kuba yari umuhanuzi kandi yazirikanaga ko Imana yamusezeranyije indahiro kuzicaza ku ntebe ye y'ubwami uwo mukomokaho, yabonye atyo mbere y'igihe iby'izuka rya Kristo, maze amuvugaho ati: ntiyatereranywe ikuzimu, kandi umubiri we ntiwigeze umenya n'ubushanguke. Yesu wo rero Imana yaramuzuye, twese turabahamya babyo. Ijambo ry'Imana. Ushimire Imana. Zaburi ya 15. Mana yanjye, unyiragirire, kuko ari wowe buhungiro bwanjye. Mana yanjye, unyiragirire, kuko ari wowe buhungiro bwanjye. Mana yanjye, unyiragirire, kuko ari wowe buhungiro bwanjye. Uhoraho, ndamubwiye nti: ni wowe mutegetsi wanjye. Uhoraho, wowe munani wanjye n'umugabane wanjye, uko nzamera ni wowe ukuzi. Mana yanjye, unyiragirire, kuko ari wowe buhungiro bwanjye. Ndashimira Uhoraho, ungira inama, ndetse na nijoro umutima wanjye urabinyibutsa. Uhoraho, mpora muzirikana budahwema, ubwo andi ruhande sinteze guhungabana. Mana yanjye, unyiragirire, kuko ari wowe buhungiro bwanjye. Nicyo gituma umutima wanjye unezerewe, amagara yanjye akamererwa neza, n'umubiri wanjye ukadendeza mu ituze, kuko utazantererana ngo mpere ikuzimu, kandi ukaba utazemera ko umuyoboke wawe agupfana.
Mana yanjye unyiragirire kuko ari wowe mahungiro yanjye. Nta mahirwe yandi nagira atari wowe. Uzamenyesha inzira y'ubugingo hafi yawe niho haba umunezero usendereye. Iburyo bwawe hakaba umudabagiro udashira. Mana yanjye unyiragirire Hallelujah, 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 Nguyu munsi uhoraho yigenewe gutubera umunsi w'ibirori n'ibyishimo. Alleluya, alleluya, nyagasani Yezu nabane namwe. Nawe kandi mu amagambo yo mu ivangiri ntagatifu ko yanditswe na Matayo nyagasani. Abagore bamaze kumva amagambo y'umumarayika bava kumva bafite ubwoba buvanze n'ibyishimo byinshi, bihutira kubwira abigishwa be iyo nkuru. Nibwo Yezu ahuye nabo ati nimugira amahoro. Baramwegera bahobera ibirenge bye bamupfukamye imbere. Nuko Yezu arababwira ati mwitinya, ahubwo nimugende mubwire abavandimwe banjye bajye mu Galileya, niho bazamubonera. Abagore bakiri mu nzira, bamwe mu bazamu baza mu murwa kumenyesha abatware b'abaherezabitambo ibyari byabaye byose. Nibwo bateraniye hamwe n'abakuru b'umuryango, nuko bajya inama, baha abasirikare amafaranga menshi, babihanangiriza bati muvuge ko abigishwa be baje nijoro bakiba umurambo we musinziriye. Umutware w'igihugu nabyumva tuzamugusha neza, maze tubarinde impagarara. Bamaze gushyikira amafaranga bagenza uko babwirijwe, nuko iyo nkuru yogera mu Bayahudi kugeza na n'ubu. Iyo ni ivangiri ntagatifu. Aragasingizwa Kristo. Bavandimwe, uyu munsi ni umunsi wa mbere mu cyumweru gikurikira Pasika. Uyu munsi rero turacyari mu byishimo by'uko Yezu Kristo yatsinze urupfu. Umwami wacu Yezu Kristo yaratsinze, atsinda n'ibishobora kutunanira byose. Intsinzi ya Yezu Kristo itubwira ko natwe hamwe nawe dushobora gutsinda. Ejo ku cyumweru ku munsi mukuru wa Pasika, Paulo Mutagatifu yatubwiye ko natwe twavukanye na Kristo. Kandi nibyo koko, kubwa batisimo twazukanye na Yezu Kristo. Muri we natwe twaratsinze. Buri muntu wabatijwe rero hamwe na Yezu Kristo afite imbaraga
kandi urupfu nta bubasha rumufiteho. Duhereye kuri iyo ngingo ni byiza gusobanukirwa icyo nshaka kwita urupfu n'icyo nita ubuzima. Ubundi igitandukanye umuntu wapfuye n'umuntu muzima nuko umupfu umuntu wapfuye nta bubasha yifiteho, ubundi aratwarwa akajyanwa aho abamutwaye bashaka, ariko umuntu muzima aritegeka akagena aho ajya agahindura n'icyerekezo cy'ubuzima bwe. Niyo imiyaga imukikije ishobora kumuganisha mu majyepfo, umuntu muzima arahindukira akajya mu cyerekezo cye. Ngibyo rero ibyo Yesu ashaka ko buri wese asangira nawe, kugira ububasha ku bintu, ku mbaraga zose zishobora kuguhungabanya mu buzima. Nyuma yo kuzukana na Yesu Kristo, ijambo ry'Imana rikurikiyeho nuko tugomba kuba abahamya b'iryo zuka. Twumvise mu isomo rya mbere Petero intumwa ahamya ko Yesu Kristo yazutse, ahagarara hagati mu bantu ababwira inkuru nziza y'uko Yesu Kristo yazutse. Petero uyu tubona twibuke ko Yesu Kristo yamuvanye mu nyanja aroba, wari umurobyi, munsi afashe ijambo ku mbaraga z'Imana atangiye kwamamaza ko Yesu Kristo yazutse, wa wundi Abayahudi bishe. Dutangiye kubona rero imbaraga z'Imana uburyo zikoresha abantu basanzwe. Niba mu isomo rya mbere tubona Petero mu ivanjiri kumvise Yesu Kristo yohereza abagore kugira ngo babwire abigishwa be ko yazutse. Bavandimwe, muzi ko Yesu Kristo amaranye n'abigishwa be imyaka itatu yose bagendana buri munsi, ariko uyu munsi tutangajwe no kubona abagore aribo Yesu Kristo yahisemo kugira ngo bajye kubwira abigishwa be ko yazutse. Kumva Yesu ahitamo abagore si ikintu kidasanzwe, harimo ubutumwa bukomeye cyane, nuko inkuru nziza y'Imana itatwarwa n'abantu b'ibihangange ahubwo igatwarwa n'abaciye bugufi. Yesu yigeze kubwira se ati, dawe ndagushimiye kubera ko aya mabanga utayahaye abahanga n'abanyabwenge, ariko ayo mabanga wayahishuriye abaciye bugufi. Mu muco w'Abayisraheli rero umugore yafatwaga nk'umuntu usuzuguritse, ndetse no mu bijyanye no kwamamaza inkuru, inkuru iyo ari yo yose yaturukaga mu kanwa k'umugore yafatwaga nk'amagambo cyangwa amatiku. Ariko abo bantu basanzwe bazwiho kuvuga amagambo menshi, amatiku, amagambo adafatika, nibo Yesu Kristo ahisemo kugira ngo batware inkuru nziza ndetse bayigeze no kubigishwa be. Iri ni ijambo rikomeye cyane rivuga ko Yesu Kristo nawe ashobora kuguhitamo, ndetse twanabihamya ko uyu munsi yaguhisemo uri kumva ijambo ry'Imana. Uko waba umeze kose, amateka yawe uko yaba ameze kose, emerera Yesu akugira igikoresho cy'ubutumwa bwe. Abahoze bazwiho kuvuga amagambo y'ukuri abagabo, ivanjiri y'uyu munsi ibatweretse bamamaza ikinyoma. Biratangaje inzira z'Imana kubona abagabo bamamaza ikinyoma cy'uko Yesu bamwibye, abagore bagatangaza inkuru nziza y'uko Yesu Kristo yazutse. Nawe rero muvandimwe, ushobora kuba umuhamya wa Yesu Kristo wazutse. Ikindi kimenyetso cya kabiri cy'uko Yesu Kristo ahitamo ahantu hasanzwe ndetse ahantu hasuzuguritse, nuko Yesu abwiye abagore ngo bajye kubwira abigishwa be, bababwire ko
bajya mu Galileya niho bazamubonera. Yesu yafashwe ari mu mujyi wa Yerusalemu mu rwa mukuru. Ndetse niho Yesu yapfiriye naho bamuhambye azukiri Yerusalemu. Ariko ahisemo abwiye abigishwa be ko bamusanga mu Galileya, ko bajya mu Galileya niho bazamusanga. Galileya rero mu ntara zigize Israheli, igihugu cya Israheli, Galileya ntabwo hari ahantu heza, hari ahantu hafatwa nk'ahantu hatuye amabandi, hatuye abagizi ba nabi, hatuye abanyamahanga, ndetse hari ahantu hari ubukene bukabije. Aho hantu hasuzuguritse niho Yesu yahisemo kujya guhurira n'abigishwa be, ahantu hadafite agaciro na mba. Yesu rero nguko uko ahitamo, ngaho ahantu ahitamo, iyi Galileya ishobora kuba ari umutima wawe, wowe wisuzugura wibwira ko iwawe Yesu atahagera. Nta na hamwe Yesu adashobora kugera, upfa kuba ufite ubushake bwo kumwakira mu mutima wawe. Bavandimwe rero, abagore babaye abahamya b'inkuru nziza ya Yesu Kristo, Petero yabaye umuhamya w'inkuru nziza ya Yesu Kristo, nawe uyu munsi uratumwe kugira ngo ujye kubwira abavandimwe bawe ko Yesu Kristo yazutse. Mutagatifu Papa Yohani Paulo wa kabiri mu ibaruwa yanditse mu mwaka w'igihumbi 1994 yitwa Ecclesia in Africa, Papa yatanze ubutumwa bukomeye avuga ati, abaturage batuye Afrika bameze nk'umugabo wari uvuye i Yerusalemu ajya i Yeriko, maze aza kugwa mu gice cy'abajura, baramuhondagura bamusiga ari intere. Ati, abavandimwe bacu batuye muri uwo mugabane wa Afurika bahuye n'ibibazo byinshi. Papa yavuze ubucakara, avuga ubukoloni, avuga ibibazo bitandukanye bya politiki dusanga mu bihugu byacu. Ariko aravuga ati, rero hari n'ibindi bibazo byo mu miryango, abana bavuka mu miryango itumvikana, abantu bagiye abana bagiye bahura n'ibibazo by'amaronzi mu makaritsiye ahantu hose, ubukene, inzara, kubura uburyo bakwiga. Usanga rero umuntu yaribuze mu cyizere cyo kubaho, ugasanga imbaraga z'urupfu arizo zamufashe. Ariko twebwe abamenye Yesu Kristo tuzi ko Yesu Kristo ashobora guhindura ubuzima bw'umuntu. Yesu iyo akoze kuri wowe arahindura amateka yawe, akakuvana mu rupfu akaguhindura umuzima. Hari umuntu w'impumyi wahuye na Yesu Kristo, abantu bari bamuzi yarasanzwe asabiriza, niyo mateka abantu bari bamuziho asabiriza. Umunsi umwe ahura na Yesu, Yesu aramubwira ati, urashaka ko nkukorera iki? Uwo muntu arasubiza ati, ndashaka kubona. Yesu amukoraho, wa mugabo arabona. Kuva icyo gihe atangira kwigenza, atangira kuba kwigenga. Abantu rero nyuma y'uko akizwa na Yesu Kristo bakajya bahura nawe bakamwibazaho, bamwe bati se niwe, abandi bati niwe, abandi bati siwe, ashobora kuba asa nawe. Ngibyo bitangaza Yesu Kristo akora, ngibyo zuka Yesu akora mu buzima bw'abantu. Wa mwana abantu bari baziho karangwa n'agahinda, wa muntu wari uri mu buhungiro abantu bazi ko ntacyo azashobora kwigizaho, iyo yemereye Yesu Kristo kwinjira mu buzima bwe, amateka ye abantu bahura nawe bakibaza, ese ni wa muntu twari tuzi cyangwa ni uwundi? Izo mbaraga z'Imana rero dukeneye kuzijyana, twebwe twahuye na Yesu Kristo agahindura ubuzima bwacu, nitugende dusanga abavandimwe bacu tubabwire tuti, Yesu ni muzima, Yesu yarazutse, kandi Yesu ashobora guhindura ubuzima bwawe. Dusabe Imana rero bavandimwe muri igitambo cy'Ukaristiya, kugira ngo nitumara kwakira izo mbaraga z'izuka rya Yesu Kristo, natwe ku rugero rw'abagore bagiye kwamamaza izuka rya Yesu Kristo, dusanga abavandimwe bacu
tubabwire ko Yesu Kristo ari muzima kandi ko ashobora guhindura ubuzima bw'abamwemera bose. Nyagasani Yesu, nabane nawe.